Il y a 5 sacrements, il y a 6 jours de travail, il y a 5 continents, il y a quatre évangélistes, il y a trois personnes en Dieu, il y a deux testaments, l'Ancien et le Nouveau. Oh, il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Kuzana keke, ndamubwira ni mota utagira umugenzi ufata iyo keke, irihutirwa. Ayo unca yose ndayaguha, ariko ntugire umugenzi ufata. Arayanca, ndamubwira ni ngaho ihute. Ati: "Wapi, nta mugenzi mfata." Arimo kugenda ahura n'umugenzi ujya aho arimo kujya, aramuzana sha. Ahageze, urumva uwo nguwo wari ufite anniversaire, nitwe twari kumwishyurira moto, kuko ntabwo yari azi ibyo arimo, byari surprise. Motari bisoza ari we umuzanye, azanye keki n'uwo nguwo twari gukorera anniversaire. Ubu ndimo kwibaza, ndamwishyura ay'umugenzi n'aya keke? Nk'uwo mumotari wamukorera iki? See my head dey go inside this place. Jesus! Jesus! Ariko mwana wa, njye nanga imbwa ngahura nazo. Ugize ngo iki? Iki cyo cyageze aho gite? Wagira ngo ntiwandoze iki kimuga. Ubushize bwo ntabwo nakigusanganye. Ese mwa, ubu ngubu nimbaje kumufata. None se ko warunzanye hano uvuga ngo uje kunyereka ngo chéri wawe wabonye mushyashya, iki ni iki kandi kigaragara? Kwereka chéri wanjye. None se ndakubaza, iki kimara icyaha ni umuzamu se nicyo kimurarira? Dore uko kirora mbese. Basi tumusuhuze. Ntabyo nsuhuza, ehe kabisa, tujya gusa nsuhuze. Umukecuru wagabanyije amahane. Kakecurira ubusa, akazi kaningashya kaburanirwe kacika n'akasigaye wagitandatu we. Ceceka aho ngaho, vana ubu haso uzanye uburyo kunteza n'ibimuga. Ntabwo bavuga ikimuga, bavuga umuntu ubana n'ubumuga bw'ingingo. Yewe yewe, ntabyo uvamo, ntabyo uvuga, vumvura ibyo uvanye aho, uri ikimuga. Shamayi, uramenye ako kantu ni kabi. Uranamvuga ninjye naguciye ayo maguru. Wa mukecuru we wagabanyije amahane ukareka Ma kumva. ntabwo twamuvugisha Ariko ngo se tumubaze niba- Ahubwo urantera umujinya, ndaguca n'akasigaye. Dore uko areba nk'inyarubariro, urandeba undeba iki? Iryo ni ihohoterwa uri kunkorera. Vana va kaburanirwe kacika n'akasigaye. Uyu mukecuru ura Agasa n'ubwire taraho. Ma, tugende tumwihorera. Ariko se nshaka kukubaza, uwo mushari wawe ko nimba ngo Abanyakigali bagira imbwa zibararira, wararirwa n'ikimuga, ndaba ndeba. Eh? Hase ma, ko wamutinzeho. Nkubwiye, ikimuga ni ikimuga, nta nubwo njya nuzura n'ibimuga. Ma, uzi ko bakumvisha abantu. Agize kuba ikimuga, kagize kuba uko gasuko karasa n'innyo y'igicuku, katsindwa n'Imana y'imwe tujye. Ma, ariko ibyo byose wabyigiye. Ndamaze wacu si ino, dore aho rirengeye. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana. Uyu mwaka? Utangira mu kwa mbere wari ufite izihe plan? Nta plan nari mfite, ntacyo nagezeho, nta n'icyo nahombye, ndacyari wa wundi, nta n'icyo nzahindukaho n'ubu ugiye kuza, nta plan mfite nyine. Uno mwaka wari ufite izihe plan? Uyu mwaka? Utangira mu kwa mbere wari ufite izihe plan? Nta plan nari mfite, ntacyo nagezeho, nta n'icyo nahombye, ndacyari wa wundi, nta n'icyo nzahindukaho n'ubu ugiye kuza, nta plan mfite nyine. Uno mwaka wari ufite.